Ndi papa Sava. ariko ubundi ntako ntajya hatunje ubu nibereye mu rwabo umugabo wawe namamagaye ese we hatunje yasubira muri bya bivuna mwato we hatunje mushaka yenza gace shaka yenza gace hano gace kabishe gace wowe urabongura aho ni sawa aho ni sawa nimba ari bukira gitera ariko ubu ngubu nayo yamugejejeho nayo abamugejeje yose yari twebwe turi kunyaruka atahano gutya mwe murahisha ntabwo muri inzira gake uretse nduhuke shaka ndimurutse twakire uretse nduhuke nanjye akasozi kamera nabundi mujyawe vuba ngaho mureke turuhuke uretse shanduhuke shaka akasozi kagira manura gake ariko se manura ariko se umuhungu ameze atera ntabwo kari koroshye siko agira ngo naho ubundi rero iriya nkuru nari mbatangiriye wenda ubwo tugize amahirwe tukaruhuka hari umugabo nyine ngo ntabwo yarashoboye nyine nyine urabyumva nyine ku murugo riwe nyine ku mugore noneho umunsi umwe atera atangira kugira urumva abantu baruhuka wa mugore hari uwo wahaye amafaranga kugira ngo aze kuguhekera ntabwo ubonye ubwo noneho umugore nawe aravuga ati bisi nzabyihangana umugabo rero akaba nta kigenda umugore ati sinzabyihangane aza kugira atya rero apanga n'umuntu nyine w'ibigango ariko ngo nawe ufite akaboko nyine ingumi aragira ati rero uko nzajya mbigenza bajya inama ati nzakuramo idirishya ati ninkuramo idirishya ndabizi uriya mugabo wanjye akunda gusinzira ati rero murabizi ko n'ubundi abagore rero baryama ivure urumva urabizi ko baryama ivure ubwo agira atya akata ahantu akadirishya agakuramo ubwo ngo yagira ngo agira ate yagira ngo naza ajya agira atya yerekeze kuri wa mwezi ubona kubera ko akaboko kaza kugira atya urumva ari umusore wizewe w'ibigango barabibyumvikanaho reka rero bazabikore umugore abikore noneho ati kandi kugira ngo umenye ko waje uzajya ukandagira ku bijagari ibijagari by'ibirere by'ibishangara cyangwa azabirambika nahagera bikandagiramo bivuge cyane reka rero rimwe aho kugira ngo haze wa musore haza abajura baraje umujura bari barahacunze babona ko hapfumuye nawo nabo bagiye kwiba imyenda ibiri ku buriri no kubiba mu nzu umujura aragiye ashyizeho akaboko yumva koze nyine mu nyama nyine ahantu nyine uwo mugore nyine ngo yari afite iyo nkuru yanyu mwayibona uko akozeho hagize atya umugore agira ngo ni wa muhungu aba yigiye inyuma ahubwo noneho araraje undi nawe agira atya yari afite icyuma yumva ni n'amarote afata icyuma barakase aba aragurutse
ati ndazibonye ati nyama ati turotsize sha mureka tujyane turotsize umugore nawe urumva umugore nawe indura yiramo ati barakije n'abandi nabo bati turotsize aho bashyira mu gere mbega oya ariko ni munyarukana umwana mureka dukomeze rero uko byagenze inkuru zawe nawe ntizirangira wowe urabundembereza yega ariko di uzi ko urimo ureba ba basore nimukomeze buriya ndimo nditegereza ukuntu muri mu mujishi se papa sava bite gera vanda bizi inkuru zawe utanyereza dore turaheza dore turi mu buriya rero ngiye buriya nayobe ubwenge bwawe uko bungana uzi ko nkubwira inkuru y'isaha ukayibara iminota 3 iya nkuru ni kuri nayikubwiye yes uriya oya mugabo narigize ko byatangiye ubundi uriya mugabo umugore amuca inyuma abyuka nijoro baryamye akabyuka akajya hanze ariko uko atindayo umugabo agira ate arabikeka nyuma aravuga ati ntazasubira hanze yigaye mayeri yo kumwambika mushipiri akajya kurura urumva we yabonaga hamaze gusinzira iyo nkuru wari wayimbwiye agafata mushipiri akagobeka gutya mu mano noneho umugore yajya kubyuka igahita imukwata umugore nibwo yabonye bigenze gutyo yiyemeza gukura itafari aho niho nibagiwe ariko nakandi kantu gakaze aho nibagiwe ariko rero urabona ko kantu gakaze nyine ukwirangira nyine bariya baragiye barotsa urumva ibyo kotsa bamaze kotsa rero barimo kurya ngo umwe akajya abwira undi atariko iyi nyama ni bwoko ki ko numvaho amaganga tenyamiranuka nibwo bagiye kumva bumva abandi barahetse havuga batariko imico mibi y'abantu izabakoraho suriya ninde muhetse se ntiwabimenye yo ni kakana kuko hatunge kamwe gakuru kare karembye noneho didansiyene ngo akajyana kwa muganga akagezayo ariko gacibwamo kanegekaye kacitse intege akagejeje kuri poste de santé baraba batehoya ibi ntabwo ari ibyaha vuba mu gitondo muzindukire ku kigo nderabuzima ubwo rero tubyutse bahamagara bati u Rwanda rumaze gutera imbere biriya bintu by'ingobyi mushoreranye iyo atunge nafite moto yazana ambulance ariko rero hari igihe njya numva ngo ufite ubwenge cyangwa nkagira ngo ufite ubwenge wigize umunyabwenge ariko ufite ubwasagutse ku bundi hanyuma se papa sava atunge afite moto yari kunyura kuri iki kiraro ambulance yari kuza hanyuma ikambuka kuri iki kiraro ubu mu kanya mbega ubu wari no kuvuga uti iyo muzana indege cyangwa mukazana drone ikagenda ikamuzana ikamugeza ahangaha ahangaha nawe ugize iki ndakosheje vuga ngo ubwenge buke ariko nta n'ururimi runyereye ariko ntujya wemera nkubaze akantu nyine mbese iki ariko se kutavuga kandi ibyo urimo mbonye uza wiruka inde dativa wowe dativa se wo mugezeho utera amakuru ndayabonye ubu ngubu baravuga ngo ndimba dativa ese abantu bakavuga bati dativa ninde wamuteye inda abantu bagahwihwisa bakagira gute nawe uje mu by'inda se umva reka nkubwire simbyumvisha ubwo mbega urimo nawe sibaye pasiterira kurengana
sha inkuru ndayibonye ndayisakaza sha avoka nangaheze avuka ni 300 yose kuhenda ariko reba nk'iyi avoka 300 saye Ese si wayihanuriye ku giti hari ubwo muzirangura mada nanjye mba nayiranguye zirahiye sera zirahiye neza cyane na shante yayo mpako kari niyo ngiri haga ubu ni 300 avoka ndabona zifite iri 300 ko zidahiye zose zirangana zirahiye nuko ari umutsima byo kurya neza 300 se yewe muranahenda kangoye ku shante wumve basi wakatuye se duhera 25 turatwara enye z'igihumbi oya nanjye niko naziranguye ahubwo ndi kujya kucuruza gukomana ariko se wa none se kuzitwaye ntago tugura ni 300 niyo avoka iri kugura aha nyiheresha tuda hasi uzirahiye umuntu yahita neza nta kibazo beta kuzijya ko zirahiye uratwara izo ngizo madutatu oya ntago yinyishaka reka nawe da aho basirebere niyo ushaka nibyo byiza ndabona kurimo uratwara zingase dati ndatwara 3 niba ari 300 se kutanagura nyinshi ngaho ngarurira 100 ariko nawe urahenda da ntabwo mpenda avoka zarahenze pe nanjye n'ibice bingahe mba ndi kunguka ariko nanjye mfite amafaranga fata kariya ndabona ari keza ako ngako kumva kadahiye kuramo gake gake zidahondo isavoka zirahiye cyane oya hasi ni hafi wakwifatira akaboko ubu ni igihumbi nazo 900 zumaresha 900 ntabyo bidahenda nukuri navoka twihanurira ra niko ye ko byahenze turanazimaze ariko duherera 25 tukagura n'izindi nyinshi nanjye niko mba naziranguye ibyo bice nibyo nuko wose nkanye yewe akira nese dati yabura nazihashye da eto urabona tutakuguriye neza mugarurije najyawe stamurakoze tunagutesha bizanguza zahita zishiraho murakoze cyane Imana wahumugisha sawa nawe kugira umwana ukunda avoka rero ku buryo erega avoka burya ni nziza uziko buriya ngo niyo iriye mu gitondo utararya ibindi bintu niko nasomye ariko buriya ngo uragenda kuyaza n'ibinure ngo ikamura ibinure ndakubwiye ngo ariko je sinjya mbyumva ati mama nzanira avoka ngo hari n'abayikoramo isosi ngo bakayisya cyangwa bakavanga n'umuneke ngo bishoboye ugashyiramo n'amata uziko ngo bigira intungamubiri ibyo bintu yewe ariko nta wapfa kubigerageza ubwo subisesha iki bisesha iki mashini asa batayifite ariko ushobora no gukoresha ikanya cyera kushyizemo agakanya ugasya n'umuneke ugashyiramo n'ayo mata hanyuma ukaba waha umwana nibyo nukuri none se ndi makuru wa muntu se mbabarira ntacyo nshaka kubivugaho da nzababwira ni kwihuta nagira ngo iminsi y'igisambo ni 40 mbona uzahafomborwa kuri iriya gahunda ngewe mfatwa nyamara uzafatwa naramuhobagije reka nkubwire dati ibi bintu ntabwo bizahera ese kuntega iminsi nyibwirira ni ukuri nikuze ndimbati wawe we biti kombaza umuntu wanjye ntumbaze ndimbati uwe gisasi nkayo yose ndimbati aracyari wa wundi renze ko nibura ari umuntu wagiye agahinduka usiko ndimbati ari wa muntu noneho usigaye unagenda ahantu hose nyuze ngahura n'umuntu akambwira ngo nyishyure ese nishyure iki umugabo wawe afitiye ideni nagera ahantu nyishyura urumva biraho ubwo nibyo hanze mu rugo ntago twavuga urumva ka kadefoni ka kandi ni utera igute nta n'icyo ashoboye urumva ndimbati umundi naramwihoreye akivamo nabonaga ari muzima ndakubwiye ngo ndimbati namufasha nk'adahari kuko nabonye nkomeje gutekereza kuri ndimbati ibitekerezo byanjye byasubira inyuma nta nubwo nabona uko nkora ngo ugende ntunga urugo rwanjye ariko ibyawe nagahomeramo ndaje gato kugiye se kandi tutavuganye ndaje papa sava mwiriwe ni wa mudamu wa ruguru iyo ngiyo ruguru aho ngaho wa wundi gutya w'imibiri yombi kandi turi kumwe hano tugura avoka ariko wa muntu w'avoka za ngo 300 imwe none se undi udatuje se amahoro nta dative wamboneye dativa se ndamuherutse ntawe mbonye rwose ntawe wamushakiraga amahoro se ako uyu mugore ari kunkora ibiki koko marigari yakugize ate se dativa se mugira nihe gahunda dativa
nyine burya ko kwaje kwa pura iriya nda nyine ngo ni iyanjye burya natangaga indizo. ngo iki Lativa agira abana bangahe uriya nyine ubwo rero ubundi navuze ni jyewe ntabwo nshobora gukomeza kugira gutya ntanga amafaranga buri kwezi buri cyumweru ntayafite tujye gukonfirima ko umwana ari uwanjye ndagiye nishyura ibihumbi 200 hariya bapima ibyanuza bya ADN uyu munsi nibwo twari kujyayo ubu saa yine ntizigeze ukabyara azafasa vagira gusetsa koko ndagusetsa sindakubeshya singibi sinabyishyuye singibi abapasava abagabo neza mwaraho bagiye narinze ko wanjye ari wagihwera ariko pasava nawe nizera aho bagiye bigezaho Lativa sura umwana we niyanditse kuri muramutsa uti inde kuri inde ko najyaga mbona uzubwenge muramutsa mugakongoro ntabwo uriya mwana we yanditseho uravugisha ukuri ndavugisha ukuri none se nje ahangana narinze ko duhura ngo nzane jyewe ikintu cyo kukubeshya ariya mahera akaba uzi ko ari nawe wambwiraga ati tujyeyo none nashakishije telefone yazikuyeho ibintu byose cyakora reka nkubwire abagabo muraturane papa sava nawe uzi ko najyaga mbona uri umuntu utekereza yishakiraga iposho nyine ako si posho ku buryo noneho wavuga ibyo kujya gupimisha umwana ukabyemera uti tugende nta kibazo noneho yaje ubwo si byo byurumva ari ibintu bikaze niko Samuel uyu nguyu kwa nicyura ntiyareze inda akishyura inzu akagura ibikoresho byose by'umwana bisabwa umwana atangira mu wa mbere se wamwishyuriraga hanyuma yaje kuba uwande none ngo wowe ngutanga iposho y'umwana utaramenya no kugenda shikama ahubwo wishyure n'amashuri cyakora abagabo murarutanze koko niwe wabikwibwire kuri uwo mwana yanditse kuri inde kuri muramutsa ko atambwiye ko ari ibanga se ndabivuze uriya mwana yanditse kuri muramutsa ubwo aho bagiye nta mubyizi ugezeho umugore agashati watuyemo agakweto wahanaguye ariko ubundi nkubaza ariko ibi ntacyo bitwaye ibihumbi 100 ngahe byose antangishije ku bintu by'amaherere marigari ndica umuntu ariko ubundi uvuze ntago ari uzamutse iriya kanzu ntago ari iye ni wenyine wamugira uteze sibyo kuvugira aho uri nibuze kumva umuntu arimo umuntu arekamva umuntu w'umugabo utunze bajyaga ngira ngo ni wowe uzi ubwenge nibura